Magogo. Magogo ntabwo wansiga, Magogo ntabwo urabyemera none ubu nawe nsigaranye nandire mama ko yagiye ku. Hakundi ni Kigali ya mwa. Ibi ntabwo yaba ari icyayi pe. Cyo nta kuntu bwaba atari uburozi. Keriya we! Keriya Keriya! Keriya ukoze ibiki ko noneho Magogo apfuye koko Magogo. Mwana we. Kuhamagara dogiteri wa. Ko wasanga nawe yamuzura basi. Mwana we. Halo? Doctor! Norvison murumuna Magogo. Magogo afite ikibazo yaguye hasi. Bamuhaye icyayi ariko ndi kubona wa mugore none wamwiciye pe. Ubu noneho nta n'umwuko none uri kuza. Arimo arahwereye kuzana urufu. None sinzi n'ahantu nahera. Ndi kubikora. Ndi kumva n'umwuka uri usa nkaho ari kugenda gakeya niba bahuca amana byamba. Byancanze none mbabare wagere ku. Mbabare yatega moto ahantu uri, asise ufite imodoka. Ihute mbabara nukuri. Reka ngubengerageze uko nguko. Sawa. Ahubwo cyagiye mumara kugenda uriya munsi mwagiye mu gitondo. Mu masaha atatu gutya Magorwa. Magorwa? Magorwa ndamuzi. Yaraje sanaratunga no kubona ukuntu yakuze mani. Yaraje asanga no mu rugo so turicara. Yaragusubiza ko njye nagiye kera nsiri n'umwana. Bo naje nsanga nyine yabaye umusaza azanye n'ubwanwa. Ariko twateye story nyinshi. Yaraje arambwira ariko afite ibibazo urabizi ariko. Afite ibibazo sibyo byamunganishije se kurangana ukuntu yananutse wowe none ukumbwira ngo yarakuze. Afite ibibazo byinshi cyane Magorwa pe. Nuko yaje rero asanga hano arambwira ko ari wowe yaraje kureba ko we ntabwo yarazi ko naje. Asanga hano turicara mu nzu njya kumubwira ko mwagiye. Nkimara kumubwira ko mwagiye gutyo yarababaye yavuye hano atari no kureba hasi. Koko yambwiye story ziwe ukuntu yazanye umugore ukuntu ubuzima mbega abayemo n'umugore wiwe ambwira n'ukuntu nyina yabuze mbega ni story ndende tu urukumva. Magorwa kuko nsize njyenyine none nsigaye ndi umwe na mama yagiye. Akurika mamagare na wa mugore we umwe yamusoje. Twicaye turaganira byinshi ariko kubera ko yambwiye ko bundi ko mbona noneho murumuna we Riviston nawe kumpamagara. Allo? Allo. Umva miri. No Riviston murumuna wa Magorwa. Bote bari umugabo wawe dore n'ubundi niwe wanamusaje. Ararwaye ameze nabi. Umugore none ubanza mwiciye none yamuroze. Ye? Magorwa arapfuye. Umva buretse gato Mwana we ngo Magorwa arapfuye. Umva mbabarira ndakwinginze reka ngende mpindure imyenda iyi ngiyi ntabwo nayijyana mbabarira. Umva basi rero nusanga ari byo basi. Ese dogiteri we kuko rero nashaka ko mfana ko Mwana we shaka usigana ndi umwe kuko ibibazo biranyishe agahinda kagiye kuzanyica. Karibu. Mwiriwe neza. Muraho neza mama. Muraho. Karibu. Murakoze. Nari mbagira mbere. Yego nta kibazo. Mudugudu yari ahari. Namushakaga. Ni amahoro se? Ni amahoro ni ukuri. Uretse ko ariko wamumbwirira. Kamubwira. Sheri. Arame. Hari umuntu wabashakaga. Se umuntu uzi amasaha umuntu yari yiryamyeho akabyara. Umudugu. Karame. Muraho neza. Komera cyane. Yego. Ese baragenzwa n'ikira? Igama necara mu bibazo by'uyu munyarwanda. Ibibazo nicyo muba mwaradutoreye. Ko nahuye n'uruva gusenya. None se ko mbona uje wabunuje bakuyemo imyenda. Baragukubise bakwambura imyenda, ubundi ikintu nyamukuru kikugenza ni nk'iki? Sha mudugu, ubu ndeba gutya nahuye n'uruva gusenya. Nagize gutya ntera umukobwa inda. Umukobwa arambeshya ngo inda yayikuyemo. Ariko nza kumenya amakuru ko umwana atagize ute atigeze amukuramo. Ubwo rero naragiye narimaze iminsi nisirisimbye iwabo ngo ndebe ko bama umwana wanjye. Ngize gutya ngiyeyo barankubita do imyenda yose gucura n'imyenda bayikuyemo. Uwo mwana se urabizi neza ko umwana yaba hari? Njyewe umva 100%. Maso inshuti yanjye. Yazutse mu mwana. Ubunyagika hiyonde. Umva se. Nzanye inkuru none hiryoshye. Kagira umunwa wo kwibara re. Ndafite. Bimeze bite se? Bimeze neza po. Imirimo mba nayiha. Niba ari umunwa w'abakozi ndumva nahagiye. Gira vuba sinukagisha. Ufitiye inkuru mabuja noneho umubonye ari mu bintu. Usiko mabuja mbonye ari gukora uburozi. Reka reka. Mbonye mabuja ari gukora uburozi niba agiye kuroga wa mu boss wanjye. So buja se? Wakamubayeho rero. Umva se. Mfasha ahubwo tugende mu rugo. Tujye mu rugo mabuja tumukorereho diru. Uranze? Gatekereza kaye ni inyamibwa rega. Tumukorereho diru noneho kubyo teza tubona amafaranga baranze kutwongera. Yego sha. Ahubwo reka tugende mu rugo. Tugende. Tumuce. My God. Tugende. Umwana ndabizi ko ari uwanjye. None se urabizi ko burya nyina w'umwana ari umenya se w'umwana, ubizi neza ko uwo mwana yaba ari uwawe? Kandi ngiye mbizi neza. Ubizi neza? Umva amakuru ndafite 100%, umwana n'uwanjye, urumva nagiyeyo ngiye kuri uwo mwana wanjye. Baraneranura umuryango wose, urankubita wendaga no kunyica no kumeza umwuka. Ntabwo nubwo bakwibye. Ndabizi se ahubwo na telefone yanjye ubu ngubu ibintu byose ndakubwira ngo ipantaro niyo nasigaranye gusa ibindi bintu byose babitwaye. Dore ikintu ngiye kugukorera. Fasha n'ukuri. Ikintu ngiye kugukorera. Ninsanga banakubeshyera cyangwa nawe wabeshyera. Reka nkwereke. Ndagucangamo akantu. Bavuga ngo njyewe nareba ukuntu tubigenza sibyo? Ukambwira imibare 10 nkakanda akanyenyeri ariko umwana wanjye nkamutahana. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Fasha ibyo ni ibintu byoroshye cyane kabisa. Imihanda yose ndi kugenda abantu bari kunseka. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Oya tugende. Sheri ndaje reka nkurikirane icyo kibazo cy'uwo munyarwanda. Yego genda. Ari gihe dore umugati wabo ubonetse. Nta kibazo. Umugati wabo ubonetse. Nukuri genda Imana ikugenda imbere bicemo neza. Yego reka ngende. Umwana wa nabari muvandimwe kuko nashaka kumubura. Ko gusenga kubizi ko. Byagenze bite habaye iki? Dr. Mbabano ntabari umuvandimwe. Yabyiye yarwaye iki? Anyweye icyayi ariko ni umugore ukimuhaye. Yari muzima. Yari bisanzwe. We ntabwo ariko yari asanzwe. Asanze ahangaha kera yamuzaniye icyayi nari kumuzikira akabande kuko n'ubundi yaravunitse. Ariko reba ibintu bisa bimubaho. Ngiye kubona mbona umutima we uramuriye atangiye kwifata dinabara atabara. Uwo kera ni we? Kera ni umugore we. Umugore we? Ni umugore we. Mbabara akoresha ubushobozi bwawe n'amashuri wize ntabare muvandimwe. Kumva umutima wawe. Ahubwo nyumvira niba agihumeka. Umutima ndumva ushobora kuba wahagaze. Guhagarara? Ibyo ni ibyawe byigumaniye ntabwo ushaka kumubura umbabarire. Ntabwo umutima utera. Ntabwo umutima utera? Hano nta wundi muntu wari uhari siga aba yagutera. Nta wundi muntu ibi bibazo byose bimbayeho njyewe. Turafise mu cyumba turebe. Ubu none nta n'ubugingo n'ubuzima asigaranye. Siko numva remere ubu ntabwo byabaye. Turebe ikibazo kimeze. Bana we. Bana we. Nahangaha se wowe ucanga amakuma bose ndabafata umwana we baramuguhata umbwire namba yawe ndakubaza umva canga amakuma ukore ku kanyenyeri abo ndabafata nabo bancike umuryango wose wankubise nahangaha uwo muryango wose kuvireyo ndimwe witonde batadukubita bankubise nanjye ndi umuyobozi hano ndayoboze ndankubita ariko shaka ko mutazi baraze ko bafite agasuzuguro nk'ak'imbwa reka nkomange numve ariko shaka ko mutazi Ako habaye iki ko numva ubundi uranzi. Yakuze se wahanze zihuriye. Nje ndi mudugudu wanga muri Kibaya, mudugudu wa Kibaya. Aha ni yahoze ari kwa Rumashana. Rumashana wese Rumashana. Iyi nzu ntabwo ari iya Rumashana. Rumashana. Iyi nzu ntabwo ari iya Rumashana. Rumashana wese. Rumashana se gwari waraguze aha. Ni ya mukuru wanjye Magorwa. Rumashana ngo yagiye mu bishanga twaramuguriye. Uramenye Magorwa? Magorwa. Ahubwo mudugudu rwose mbabarira kabisa uzigiye. Byagenze gute sanga? Ibi ni nabi rwose, ibintu ni nabi hano. Magorwa none bamurozi bamuhaye uburozi. Bamurozi. Asuko ni Magorwa n'abandi. Mbabarira pe niba munaziranye ngize n'amahirwe. Muhaye igisoro umugore wanjye se cyangwa wasanga Magorwa wundi. We niba ni n'inshuti yawe ni wawe ni Magorwa na wundi. Mbabarira ahubwo nuko. Reka tugende tukumureba. Gusa ibi ni ibiki wa mugabo? Gahunda tuvanye yaratwumvikanye. Waretse bagatabara reka manze n'abari. Aho nibatangiye kwirwaza kugira ngo abantu wari uyu byumwihorere. Reka manze n'abari umuntu. Undi yambara ubusa ubundi kuma nk'uyu ni umusazi. Mbabarira ntabara mukuru wawe. Mudugudu rwose mbabarira nabari Magorwa niba ni inshuti yawe rwose nabagize n'amahirwe. Uyu si Magorwa n'abanzida. Uyu si wa mugabo. Sanze ari we. Niwe, uyu niwe. Uyu si umwambereye umugore igishoro. Uyu niwe, uyu niwe. Uyu niwe. Ngaho mundebera ntacyo ndi kubona bari kumpamagara wasanga ari undi ndi kubona ari wa mugore we. Uyu niwe, uyu ni Magorwa. Uyu niwe. Halo? Ariko mwiriwe. None se uyu mugabo azize iki? Uyu mugabo rero nanjye murumuna yahamagaye. Arambwira ati doctor, ubwo njye ni docteur. Tabara mukuru wanjye birarangiye umwuka ushizemo. Bandaje nanjye nihuta cyane. Mageze nsanga umugabo aryamye hariya hanze. Ntabwo ari igicuri muri hejuru. Ni abarwaye igicuri se? Nanjye nabajije. None baje bakubwiye ko yazize iki? Murumuna barambwira ati umugore w'uyu mugabo yamuzaniye icyayi. Nyuma y'icya cyayi nibwo yahise aryama. Ariko nibwo aba ari uburozi sera. Ariko uko twamuzanye hano naturutse hanze umutima numva wahagaze. Uze agatima karacyatera gutyo ubu ngubu kari gutera gakeya. Wumva gateramo gakeya. Ubwo nibwo aba ari uburozi sera. Sintaga ari uburozi ahubwo njye numvaga igitekerezo cya nyacyo nshaka kugiye kubwira murumuna we uko twamushyira mu modoka na paritse yaranze tukagera ate tukamujyana kwa muganga. Ibi bintu reka nkubwire niba bamuhaye icyayi wa mugabo we dogiteri akaba yahise aryama bishobora kuba ari uburozi. Ushobora kumugeza kwa muganga ari bamutera serumu cyangwa urushinge agahita ananguka. Reka rero nkubwire inama itari ya gakecuru. Uyu mugabo ngewe umugabo yamereye umugore wanjye igishoro amuha igishoro nari naramubuze none dore mubonye mu byago. None reka nkugire inama itari agakecuru wa mudogiteri we. Haha abaganga hakabaho n'abaganga ba gihanga. Magorwa arapfuye noneho birabaye. Ahubwo se noneho ndayitangiye ko mu kanya isuhi. Mu kanya polisi irabije tu. Mana we. Keri ukoze ibiki? Magorwa umuhaye iki muri kiriya cyayi umuhaye? Uzi ntimubayeho? Ese ukundeba ukurabona ngiye naruka. Reka nkubwize ukuri Magorwa nagira ikintu abo. Ubucuti bwanjye nawe te burangira. Magorwa sabaye. Magorwa nyine abaye iki? Uzi ibintu ubayeho? Uzi urufuza azanye? Uzi intambara ndwanye mwinjiza? Ubwo uramunizi. Urana umuvandimwe wanyu. Utigira umusazi ahubwo burana rwancika wowe. Ubucuti bwanjye nawe burite burangirira. Wabyumvishe? Bajye kureba ubundi ibintu ukoze. Bajye kureba. Bajye kureba ibintu ukoze. Ubwo se urimo uraseka ibyo ukoze urabizi. Ntari ikintu nkoze. Biranagushimisha urumva nakanga Magorwa ku rwego njya kumuroga. Ubwo se wamukunze jya. Nkundana na Magorwa ku bwanjye nawe nushaka urangira aha ngaha uyu munsi. Urana umuvandimwe wanjye. Rero turaze mbona. Uyu munne banyweye icyayi kuko ukabona ngo bakabona araryamye acira ubuvuzi nkuko babivuze. Umugore wanjye ndibutse. Uzi ko papa w'umugore wanjye yari azi kuvura bya kinyarwanda. Ariko ngenda kubwiza ukuri tumutera tukamujyana tukamushyira umugore wanjye. Yamuvugutira umuti pe. Ibi bintu byose ashobora no kubikira hariya. akabirambika hariya kandi n'uwaba yamuroze yagaragara. Njyewe ibintu bijyanye na kinyarwanda simbizi kuko sinabyize. Sibyo? Njye nayogira ngo tumujyane dukoreshe tumujyane ku isuzumiro dusuzume turebe. Ubwo turamutse tubuze indwara ubwo twajya twamusezerera bakamutwara. Oya ushobora kumutera urushinge agahita apfa. Nta kindi kintu wamuha. Ubwo rero niba wumva ibyo bya kinyarwanda birimo byakora sindimo kugira ngo azangwe mu maboko, ubwo muraza kuvugana na murumuna we ngenda agiye. Abaganga bagihanga bahari, abaganga bagihanga barahari. Ubwo kuba ngiye nahageze ubwo wumva ibya gihanga kandi muziranye. Turaziranye umugabo, turaziranye. Mu bikemure ngenda agiye. Turaziranye. Ngenda agiye gusa numvaga byagenda gutyo. Ako numva hakirimo akuka da. Ndumva hakirimo akuka gakeya ariko kandi umugore wanjye yamuvuruye umuntu. Umugore yamuvura umugabo, umugore yamuvura pe. Baby, hello? Babe, guess what? Antarandekuye ngiye kugaruka. Gusange ahandi. Okay, ndahibuka. Let me come now. Because yeah, because. Injira. Magorwa ari Yesu we Magorwa ntabwo bishoboka nuko Magorwa nisi katari kuvuga yabaye icyo utari kumbwira Magorwa yabaye Magorwa. Umva rero ngiye ndi mu mudugudu ngiye ikibazo bamamagariye nanjye gukemura sicyo nsanze. None se katari no kuvuga yabaye icyo none se yapfuye. Bambwiye ko bamuhaye icyayi, umugore yamuhaye icyayi ahita asinzira. Yamwishe. Ni uburozi. Ni umufungura ya mugore n'umugomeza muzi. Umva. Umugore wanjye avura ibya kinyarwanda. None se utari kumuzana. Muhamagare abantu bamuneruze, muhamagare bamuneruze. Mwaje mukamutirwa nese. Muze mumuneruze, muze mumuneruze. Bamuroze Magoma. Ikibazo cyari kinzanye nanjye gukemura sicyo nsanze. Ubundi wowe uranga uri gukora iki wahamagaye abantu bagafungura mugore ko mbizi kandi wowe wishe Magorwa. Oya reka mushaka abantu bamuduteruze, shaka abantu bamuduteruze, shaka abantu bamuduteruze, shaka abantu bamuduteruze. Umva na nubu nta kiragerwaho. Mujyana ariko ubundi reka tumujyane. Umugore wanjye avura bya kinyarwanda, umugore wanjye avura bya kinyarwanda, avura bya kinyarwanda.